kugeza ubu mu mibare. Uyu ni Niyonsenga Aime François, umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Gakenke. Meya Niyonsenga avuga ko nubwo kugeza ubu muri aka karere ka Gakenke habarurwa inka zihororerewe zisaga 120 ngo ariko umukamo w'amata muri aka karere uracyari mbarwa. Kandi muri izo nka harimo izigomba gutanga umukamo, ariko ugasanga ubwo tutaragira mwe babajyanama, ugasanga dufite ikibazo nubwo dufite za nka zikamwa zatanga umukamo, ariko ugasanga ku munsi turabona litiro zirenga gato 10,000 ku munsi, mu gihe twagombye no kuba twabona nibura 50,000. Mu mboni za bamwe mu baturage batuye muri aka karere ka Gakenke, by'umwihariko abajyanama ku buzima bw'amatungo, bavuga ko intandaro ya byose ari uko hari bamwe mu borozi usanga bororera kubona ifumbire gusa, abandi bagahitamo kuzigurisha zitarabyara, ari nayo mpamvu umukamo ukomeza kuba muke nyamara inka zihari. Hari umuturage worora iby'ubworozi atabizi, none yakorora wenda akibonera ifumbire ryo guhinga akumva ko bihagije, ariko ntamenye ko rya tungo ryazamuha amata. Imyumvire ya mbere bifitemo nuko itungo ikintu cyambere baga barikeneyeho ari ifumbire, akumva ko itungo ryagenewe kumuha ifumbire cyangwa kugira ngo aritunge byo kuritunga aribonera aho ngaho gusa ribyare byikubere agira amatungo menshi gusa. Amatungo yabo arabacitse, ahuye n'uburupfu rutunguranye kubera ko batayitayeho, ako nkatwe cyo dukorara kuri tere tubagira inama y'uburyo amatungo yabo bayitaho, ndetse tukabajyana inama yo kwegera veterineri. Dr. Nizeyimana Benjamin, umuhuzabikorwa w'umushinga USAID Orora Wihaze mu ntara y'Amajyaruguru, nka bamwe mu bahuguye aba bajyanama b'ubuzima bw'amatungo, ashimangira ko amahugurwa babahaye nta shiti ko bazayakoresha mu gufasha abaturage guhindura imyumvire. Intego z'umushinga wacu harimo kongera ibikomoka ku matungo kugeza ku masoko, ndetse hakabamo na component yo kurwanya imirire mibi hakoreshejwe ibikomoka ku matungo. Mu byo tubafasha bya buri munsi, amahugurwa twabahaye nayo kunoza ubworozi, nayo korora neza hagamijwe yuko ubworozi bwabo bubasha kubaha umusaruro biteze, ubasha kubateza imbere, ndetse ugateza na community barimo imbere muri rusange. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Gakenke, Niyonsenga Aime François, umuyobozi w'agateganyo w'aka karere, uwavuga ko kororera kubona umukamo harimo inyungu nyinshi kuruta kororera kubona ifumbire gusa. Icyo dusaba rero abaturage yewe n'aborozi muri rusange nuko bagomba kubona amata. Noneho iyo wabonye amata, ubundi no kuvuga ngo wakenera ifumbire ni byiza, kuko ya fumbire nayo yagufasha kugira ngo umusaruro wabo w'ibishyimbo, wabo w'urutoki, wabo indi myaka kugira ngo wiyongere. Ariko igikomeye tugomba gushyiramo imbaraga, dushishikariza abaturage no kugira ngo bororere kuzamura umukamo w'amata, kuko harimo gutunga abana, harimo kurwanya iyo mirire mibi, kurwanya igwingira, harimo kubona amafaranga, kandi iyo wabonye amafaranga n'ibindi byose uba wabibonye. Muri rusange abajyanama ku buzima bw'amatungo bagera kuri 50 nibo bitezweho gufasha abandi baturage guhindura imyumvire, bagamije korora amatungo magufi ndetse n'amaremare mu buryo bubyara inyungu muri rusange.